Igitondo ciza, igitondo c'umugisha, nshuti muvandimwe weho ukurikiye Karungu TV. Karungu TV rero nkuko dusanzwe tumenyereye, mukore subscribe, share, like ndetse na comment kugira ngo musangize abantu ubutumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana, ndetse n'uburyo abantu benshi barwaye hano ku Karungu TV tujya ducishaho ibiganiro by'uburyo bakivura kandi bagakira. Bavandimwe rero, muri iyi minsi icyo nahisemo ko tuganiraho aka kanya, nahisemo ko tuganira ku nkomoko y'amaherena, gupfumuza amatwi, ku nkomoko y'imyambarire y'amaherena. Abantu benshi nubwo bayambara ntabwo baba bazi aho byaturutse n'inkomoko yabyo ndetse n'impamvu yabyo. Amateka rero yo kwambara amaherena, bamwe bakora iki gikorwa babyiganye. Abantu bamwe babikora babyiganye, ariko abandi batazi inkomoko yabyo n'ico bisobanuye. Umurimbo benshi tuzi nk'amaherena umenyerewe ku gitsina gore, nubwo usanga hari na bamwe b'igitsina gabo basigaye bayambara. Hari abantu b'abagabo rwose nanjye njya mbabona bambaye amaherena, ndetse hari n'umuhungu uri iwacu mperutse kubona nawe yambaye amaherena. Hariho ibice byinshi by'umubiri byambarwaho amaherena, ariko igice kimenyerewe cyane ni ku matwi, nubwo n'ibindi bice nko ku izuru, ku mukondo, ku rurimi n'ahandi naho bayambara. Abantu bamwe na bamwe bafata amaherena nko kwirimbisha kugira ngo bagaragare neza, cyangwa se babashe kwiyongerera igikundiro mu bantu, bityo abababona babishimire. Byinshi rero ku mateka y'amaherena abantu batazi ni uko amaherena afite inkomoko mu myaka myinshi yatambutse, aho yambikwaga abacakara bose barengeje imyaka 7 mu bubata, nk'ikimenyetso gihamya ko uwo abaye umucakara w'iteka ryose kugeza apfuye. Dore bimwe mu bisobanuro rero byo kwambara amaherena ku bantu batandukanye. Abanyamisiri bambaraga amaherena kugira ngo berekane ko ari abakire cyangwa abo mu rwego rwo hejuru. I Roma kera nabo bambaraga amaherena yambarwaga n'abacakara gusa, naho mu Bugereki bwa kera yambarwaga n'indaya. Ni ukuvuga ngo indaya nizo zambaraga amaherena mu gihugu cyitwa Ubugereki. Abakire babaga i Roma no mu Bugereki muri iki gihe bashoboraga kwambara amaherena, ariko bo bagashiramo udusaro, amabuye ahenze cyangwa ibindi bintu bihenze kugira ngo berekane iciciro babarizwamo. Mu Burayi mu myaka 1000 mu Burayi hatangiye kwaduka amaherena ku bagabo, yerekanaga itandukaniro hagati yo kumenyekana no kutamenyekana. Ariko mu kinyejana cya 13 Kiliziya Gatolika yabujije gutobora amatwi hakurikijwe inyigisho ivuga ko abantu badashobora guhindura imibiri yabo yaremwe mu ishusho y'Imana. Ni ukuvuga ngo ubwo Kiliziya Gatolika rero yahise itangira kubuza abantu kwambara amaherena. Ubwo nibwo amaherena yamenyekanye cyane mu bajura ba rushimusi ndetse no mu ciciro cyo hasi. Ntibyatinze nyuma y'ubuzima busha abantu batangira gutera umugongo amateka ya Kiliziya. Muri iki gihe abagore bafite abagabo babo bishwe babigaragazaga batobora amatwi y'abana b'abahungu. Ni ukuvuga ngo abahungu bo kugira ngo batangire gutobora amatwi, ni abagore babaga bafite abagabo babo bagapfa, noneho bapfa bagatobora abana babo b'abahungu amatwi no ku matwi y'iburyo y'umuhungu wenyine mu muryango. Iyo umuhungu yabaga ari we wenyine mu muryango, umugabo wambaraga amaherena ku matwi yombi niwe wa nyuma mu muryango, yabaga ari we wa nyuma mu muryango, bityo akaba atemerewe kugira uruhare mu bihe
by'intambara kubera gutinya ko izina ry'umuryango we ryazima burundu. Ubwo rero yasigaraga mu muryango ari wenyine, bamutoboraga amatwi. Nyuma y'igihe amaherena yatangiye kutambarwa cyane, haba ku bagabo no ku bagore. Abagore benshi bahitamo kwambara ubwoko butandukanye bw'amaherena hagamijwe kurimbisha isura yabo no gushimangira. Urugero, impeta ndende ikunda kurambura isura n'ijosi, mu gihe impeta ziranga imiterere ya geometike zikunda gukarisha ibintu. Abahungu bato bakunze guhitamo gutobora ugutwi rimwe na rimwe. Byombi mu bisanzwe bahitamo akazu gato. Bibiliya mu gitabo cya Mose cyitwa Kuva, muri Bibiliya ntagatifu cyitwa ukuvanwa mu Misiri, muri Bibiliya yera cyitwa Kuva. Kuva 21 umurongo wa 2 ugeze ku wa 6 haragira hati: ariko uwo mugurano niyerura ati, nkunze databuja n'umugore wanje n'abana banje, sinshaka kugenda ngombe umudendezo, shebuja amujane imbere y'Imana, amugarike ku rugi cyangwa ku nkomanizo, shebuja amupfumuze ugutwi uruhindu, agumye kumukorera iteka ryose. Ni ukuvuga ngo uyu muntu yabaga yemeye kuba imbata. Ni uko batakigura abantu, ariko kera abantu barabaguraga, ariko hari igihe yangaga guta umuryango we, nk'uko tubisomye mu gitabo cyo Kuva, maze noneho shebuja akamutobora ugutwi, amatwi yombi, kugira akiranuka imbere y'Imana, uwo muntu akaba umucakara by'iteka ryose. Ababaga ari imbata zanze kuva mu bubata ku mpamvu zitandukanye, hari ukuba yarakunze shebuja cyane akumva atamuvira mu rugo, byarashobokaga, kandi kuba nta muryango afite yumvaga yasanga cyangwa se kuba yasiga umuryango yahungukiye. Hari ukubona nta mbaraga zihagije asigaranye, agahitamo kwibera imbata y'iteka ryose. Ese ni iyihe nkomoko y'amaherena? Ni ikibazo turi kugenda turakomeza kubisobanukirwa nk'uko twabyumvishe mu bice bibanza, nuko dukomeje kugenda tubiganiraho. Nawe bitekerezeho kandi ugenda ubyumva neza ubitekerezaho. Ni iyihe nkomoko y'amaherena? Ibi ni ubushakashatsi bwimbitse cyane, ariko iyo turebye hambere dusanga bitari umuco w'Abanyarwanda kwambara amaherena. Amaherena yaje ku mwaduko w'abazungu, aho batangiye bayambika inka kugira ngo byorohere nyiramasho kumenya umubare wayo afite, kuko bagiye baza bisukiranya, bazanye imico itandukanye, bituma Abanyarwanda babona abayambaye ntacyo atwaye, nabo bahitamo kuyambara. Abapasiteri bo mu madini batandukanye bakigisha ko ntacyo bitwaye, bamwe abagore babo bakaba bayambaye, bituma umuco wo kwambara amaherena abantu bawadukana bayambara ntacyo bishije. No muri Egiputa, Misiri, Abisirayeli bari mu butayu bambaraga amaherena. Bigaragara ko umuco wo kwambika abacakara amaherena wari uwa kera. Kuva mu iyimuka Misiri 32 umurongo wa 2 ugeze ku wa 3, umugabo witwa Aroni yarababwiye ati, mukature impeta z'izahabu ziri ku matwi y'abagore banyu no ku y'abahungu banyu no ku y'abakobwa banyu, muzinzanire. Abantu bose bakatura impeta z'izahabu zo ku matwi yabo, bazishira Aroni. Ibikomo n'amaherena kandi barongeye barabizana, babitura Uwiteka, biyubakira ihema ry'ibonaniro. Haza abagabo n'abagore abemejwe n'imitima yabo bose, bazana impeta zo ku mazuru n'izo ku matwi
nizishyiraho ikimenyetso n'inigi byose ari by'izahabu bizanwa n'umuntu wese utura Uwiteka ituro rya zahabu. Ibi byanditswe mu Kuva 31 umurongo wa 21 tugeze ku wa 22. Amaherena muri ico gihe yari ikimenyetso cy'umutungo w'umuntu. Ni ukuvuga ngo umucakara yabaga ari umutungo wa shebuja, bosi ubu. Ubwo shebuja nyine ubwo ni umubosi w'ubu. Ushobora kwibaza uti ese abambara amaherena muri iyi minsi bivuze ko ari imbata cyangwa abacakara b'umuntu runaka? Niba abakurambere, iki ni igisubizo ngiye kuguha, niba abakurambere barambaraga amaherena ngo bigaragaze ko ari umutungo w'abashebuja, abubu bayambara bashaka kwerekana iki? Ikibazo kuri iyi ngingo buri wese yavuga uko abyumva cyangwa kumva ko bitamureba. Ndaho dusanga muri Bibiliya batubwira neza ko kwambara amaherena ari nta kibazo, kubera ukuntu Satani yarushijeho kwigarurira imitima ya benshi. Ubu abantu bahindutse abacakara ba Satani kubera kwambara amaherena. Tugendane neza. Umuntu ashobora kuba ayambara azi ko ari umurimbo usanzwe kugira ngo agaragaze neza, ariko ntamenye neza ko yamaze kwigira umutungo wa Satani. Akenshi akamwereka ko ibyo ntacyo bitwaye, nk'uko bamwe mu nzobere babitangaza. Abahanga bo muri Esupanye bakoze ubushakashatsi, bavuze ko ibyuma byiganjemo amataratara n'amaherena bikurura cyane mu gihe umuntu avugira kuri telefoni, bikaba bishobora gukururira kanseri y'ubwonko ukoresheje telefone zigendanwa. Inama ugirwa: menya ibyo ukwiriye kwitondera mbere y'uko ufata umwanzuro wo gupfumura aho ushira iherena. Ukurikije ibyo tumaze kuvuga, menya umwanzuro ufata. Mu gihe umubiri wawe ugira impinduka ku bikoresho bimwe na bimwe, aleriji, uzitondere gutobora amatwi, kuko hari ubwo ingaruka ziba mbi ku ruhu, bikaba byavamo na kanseri. Mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto yaranditse ngo mwebwe ubwanyu murarindwe, ubwenge bwanyu, umubiri wanyu bitazabaho umugayo ubwo Kristo azaba agarutse. Dukomeze. Umurwayi wa diyabete cyangwa n'izindi ndwara z'uruhu ntakwiriye gutobora amatwi, kuko kenshi umubiri w'umurwayi wa diyabete ntukira igikomere mu buryo bworoshye. Mbibutse yuko ubu tubafitiye ibinini bikozwe mu bimera, mu butaraga bwabyo, bivura bikanakiza diyabete ku rwego rwo hejuru. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0788 28 14 873 cyangwa 0722 815 107. Dukorera i Musanze ku gahanda kaja kuri Gurupoma, aho ushobora kuhasanga imiti ikozwe mu binini y'ibimera kandi mu butaraga bwabyo bidahinduriwe ikintu na kimwe. Niba rero ufite ikibazo cy'uburwayi bwa diyabete, ubwo uragirwa inama yo kuba watugana tukagufasha. Dukomeze. Niba wumva utifuza kuba umugaragu cyangwa kwigira umutungo wa Satani nk'uko bamwe babisobanura, wahagarika kwambara amaherena, ndetse nawe utaratobora ukaba utazigera utekereza kubikora. Tugiye gusoma amasomo abiri mbere y'uko dusoza. Tugiye gusoma isomo riboneka mu rwambere rwa Timoteyo 2 umurongo wa 10. Kadusome. Urwambere rwa Timoteyo 2 umurongo wa 10. Urwambere rwa Timoteyo 2 umurongo wa 10. 2 umurongo wa 10.
inyandiko iragira iti ahubwo birimbishe imirimo y'ingeso nziza nk'uko bikwiriye abagore bavuga yuko bubaha Imana. Umugore yiga n'ituza aganduke rwose, kuko nanga ko umugore yigisha cyangwa ngo ategeke umugabo, ahubwo agire ituza, kuko Adamu ari we wabanje kuremwa nyuma yo gukira nuka. Iri noneho dusome kabiri ka Petero, dusome urwa kabiri rwa Petero na n'ubundi Petero, urwa mbere rwa Petero 3:3. Inyandiko iragira iti umurimbo wanyu we kuba uw'inyuma, uwo kuboha umusatsi cyangwa uwo kwambara izahabu cyangwa uwo gukanisha imyenda, ahubwo uw'imbere uhishwe mu mutima, umurimo utangirika w'umwuka ufite ubugwaneza n'amahoro, ari wo giciro cyinshi mu maso y'Imana. Tubifurije imyumvire myiza. Kadusenge Imana maze dusoze. Urakoze Uwiteka Mana yacu, urakoze yuko wongeye kuduha aka kanya tukongera tukaganira ku nkomoko ya bimwe na bimwe. Nyakubahwa Mwami Imana, nk'uko twavuze ko Karungu TV ari televiziyo tuzaza twigiraho ibyatuma tugira amagara mazima kandi tukazahabwa ikamba ry'ubugingo. Nyagasani Mwami Imana, turakwinginze ngo abakomeje kumva Karungu TV bagira imyumvire myiza no gusoma no gusobanukirwa, mu izina rya Yesu, amen.